Ni umuvugo ukubiyemo agahinda, urukundo, ibintu nyine like amagambo y'urukundo, rimwe nyine na rimwe ababaza abantu cyangwa se byose birimo ni urukundo. Gusa nyine hari akantu keza ndakabatuye papa. Hello guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, ndabakunda cyane, ni Ali ugarutse, tugiye kubana muri kano kanya, nongeye kubasuhuza, abari mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyaruguru, mu majyepfo, ndetse no mu mujyi wa Kigali, abari hanze, mwese ndabasuhuje, mukomeze kugira umunsi mwiza, mwese mukomeze kugira ibihe byiza kandi Imana ibabe hafi, ibarinde mu byo mukora, ndabakunda. Rero mwe tugiye kubana kuri YouTube channel MV Star Rwanda, ngiye kubagezaho ni umuvugo ukubiyemo agahinda, urukundo, ibintu nyine like amagambo y'urukundo, rimwe nyine na rimwe ababaza abantu cyangwa se byose birimo ni urukundo. Gusa nyine hari akantu keza ndakabatuye papa. Reka rero dutangire. Wigeze unkunda by Ariam. Gahinda ryama nasashe, nashashe inzobe nkubwiza ukuri, nta na kimwe nsize. Nari nzi ko uri kunyumva. Kubera iki waneze amatwi ukanyereka ko turi kumwe kandi ari ntabyo? Wansubizanyaga ikiniga cyinshi ukanampumuriza. Ese ndakibaza niba warigeze unkunda? Njye nawe twari twishimye, ariko niki cyatumye unkatira? Wansize mu gahinda, umutima wanjye warawubabaje ibyo wankoreye. Uzahura n'undi utari njye amahoro akubye karindwi. Uziyumva wimene inda, uzatabaza ubure n'umwe ugutabara. Kuko kuba guhemukira ikiremwamuntu ni nko kuba wihemukiye. Reka ncumbikire aha, murakoze. Guys, tujye duhurira muri comment, mumbwire nyine nk'ibintu mba ndi kubagezaho, mumbwire uburyo mubyumva, ya buri wese ni karibu nyine ahawe ikaze nyine avuge uburyo ari kubyumva pe, buri wese yemerewe kuvuga icyo ashaka kandi ari kubyumva. Gusa nyine njyewe kuri njye ni uko nyine umutima wanjye uba uri kubyumva, buriya buri wese iby'imitima yacu ntabwo yumva bimwe, nta n'ubwo ikunda bimwe. Gusa nyine ni uko mba ndi kubyumva. Murakoze, mukomeze kugira umunsi mwiza nanone, twongere dusubire, mwese mwese ndabasezeye, dusubire mu bindi biganiro, bye.